Georgia European Union yifatiye ibihano bimwe bikakaye cyane, ariko mbere yo kuyifatira ibihano ibi byose bitewe no kwemerera indege z'Abarusiya kongera kwinjira mu kirere cya Georgia. Ibi ngibi nubwo yabikoze ibanjije kwibutsa byinshi cyane European Union ihuriyeho n'iki gihugu cya Georgia, igerageza no kuyibutsa byinshi yagiye ifasha iki gihugu cya Georgia. Hariho European Union, uyu ni umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ububanyi n'amahanga muri European Union. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda PaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera, ndetse mukaba mwamaze no gufata inyakiramajwi zanyu. Niba mwamaze kuzifata ndetse mukaba muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu, ugerageze kuva kuri Paparazzi hagume tubane mu makuru atari ivumbi tubagezaho umunsi ku wundi. Ni ka kazi kenshi tuhora tubabwira, ndetse duhora tubabwira ko turi mwebwe tuzanira amakuru, kandi biri ngombwa yuko tugomba kuyabazanira. Uwiteka ajya bampera umugisha kuko muhora kuri Rwanda PaparazziTV. Uwayihisemo wese akavuga yuko hagomba kuba ari hano harimo ba Jacques, harimo ba Christian, ni benshi, harimo na ba Claude, harimo na ba Teta. Mwese mukunda kudukurikirana ndababona mu bitekerezo. Jacques umeze gute yo muri Zambia? Fresh sana. Tuba tugomba guhora turi kumwe, mwese ndabemera nk'abataramu. Tujye tubana kandi mujye mumufasha musharinga ayo makuru. Kenshi mbabwira yuko kizira kikaziririzwa kumva ibyiza mukabyihererana, ntimubishe yaringire ku bandi. Twiruke gato abari kujya Musanze, mujye mwihangana mbibutse. Mujye mucaho ngaho muri Musanze muri gare murebera Victoire Yonari Matasi maze kuba ubukombe mu bijyanye no gutanga ibiryo, ibicuruzwa byose bya alimentation, ibyo wakenera byose take away, byose biba bihari. Wowe gira amatsiko ugende winjiremo, ndabizi uravamo byanze bikunze umaze guhaha, ugende uguremo ikintu ubundi ukomeze utahe. Tujye mu makuru. Georgia European Union yifatiye ibihano bimwe bikakaye cyane, ariko mbere yo kuyifatira ibihano ibi byose bitewe no kwemerera indege z'Abarusiya kongera kwinjira mu kirere cya Georgia. Ibi ngibi nubwo yabikoze ibanjije kwibutsa byinshi cyane European Union ihuriyeho n'iki gihugu cya Georgia, igerageza no kuyibutsa byinshi yagiye ifasha iki gihugu cya Georgia. Hariho European Union, uyu ni umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ububanyi n'amahanga muri European Union. Uyu ni Joseph Borrell, uvuyeyo ahita agira ibyo atangaza, ndetse anibutsa iki gihugu cya Georgia. Ntega ku matwi wumve ibyo abwiye Georgia. Yatangiye ati, ndashaka tubibutse neza Georgia mu 2008, mwibuka ukuntu mwakubiswe n'igihugu cy'Uburusiya kikabazengereza ndetse nabi cyane, tuza kugifatira ibihano kandi mubizi neza ko mutari abanyamuryango b'igihugu cya mutari abanyamuryango ba European Union. Twabashiriyeho ibihano ndetse iyo ntambara irangiye twafashe miliyoni n'amamiliyoni turabaha kugira ngo mwikenure. Sinzi niba mwibuka ibyo bintu, sinumva rero ukuntu mushobora kuba mwakwibagirwa niba koko ibyo bintu twa European Union yarabibakoreye. Rero ikindi, ejo bundi mumaze iminsi mwohereza ubusabe bwanyu yuko mushaka kwinjira muri European Union. Ibi twari tukirimo tubikemanga dushaka kureba imyitwarire yanyu kugira ngo tuzabemerere. Murabizi ubusabe bwanyu bw'ibintu byinshi muhora musaba tukabibakorera. Ibyo ngibyo biraho ngaho mwari muri kuri waiting nk'abandi. Ariko ubu ni gute ushobora kwemerera umuntu kuza kwinjira muri European Union niba dufatira igihugu ibihano, aho kugira ngo nawe utubane nawe muri uwo mujyo, ahubwo mugahita mufata mwebwe mukakora ibyanyu, nta hantu na hamwe byaba bihuriye. Joseph Borrell yibukije iki gihugu cya Georgia ko bigeze kuba byonyine ekonomi ya Georgia imeze nabi cyane. Bafashe miliyoni 800 z'amayero
baziha iki gihugu kugira ngo babashe kwikenura. Ati ayo mafaranga twarayabahaye nk'ukubera yuko muri ku mugabane w'u Burayi kandi ikindi cya kabiri twabonagamo yakwiye. Ariko reka tubabaze ikintu kimwe, ubu Burusiya muharanira no kubufasha no kubwemerera yuko izi ndege zanyu zabo ziza mu gihugu cyanyu, ko tutarigera twumva n'umunsi n'umwe mu bibazo mwagiye munyuramo bijyanye n'ubukene, bijyanye n'intambara mwari murimo 2008 kandi ari Uburusiya bwayibateje, ko tutigeze twumva byibuze hari na miliyoni y'idolari Uburusiya bwari bwabafashisha cyangwa kububakira zimwe mu nzu babasenyeye, ahubwo bikarangira Uburusiya bubatwariye ibice byabo intara ebyiri zose bakazi batwara. Joseph Borrell yakuye ikintu cyitwa kumena umuceri kuri kino gihugu, ndetse akomeza avuga ibintu byinshi cyane European Union igiye ifashwa. Ati sinibaza ukuntu rero uyu munsi yaba ari Ukraine iri mu kababaro nk'ako Georgia yari irimo, noneho ukaba watinyuka gushyigikira umuntu witwa mu Rusiya nta na miliyoni y'idolari aragufasha y'inkunga, nta n'ikintu na kimwe arigera guha ngo byibuze nguvuga uti uyu muntu hari aho yambereyeho, hari naho yamfashije. Ariko cyane cyane buruko mugize ikibazo mubwira European Union ikicara ikareba uburyo ishobora kuba yabafasha. None twebwe turafatira ibihano Uburusiya kubera kutera igihugu cya Ukraine mu bintu by'amahere, aho kugira ngo nawe dushyigire nk'ibindi bihugu by'abanyaburayi byose bitemererwa Abarusiya gukandagira mu gihugu cyabo, wowe ahubwo ugafungura ibyo wari warafunze. Ibi rero bigiye gutuma tugukubita ibihano bya bindi bizatuma uhora unyotewe kunywa ku mazi kandi utabasha kuyanywa. Iyo ni European Union irimo irashaka gufatira ibihano bikakaye cyane iki gihugu cya Georgia cyemereye indege z'Abarusiya kongera gusimbukira mu kirere cyabo. Ibi nari nabibabwiye mu nkuru yindi mbabwira nti umuriro ushobora kuza kwaka hagati ya European Union n'iki gihugu cya Georgia, ariko perezida wa Georgia uyu mudamu we ntabyo yashakaga, ahubwo abadepite nibo bageze gutya baritandukira basinyira itegeko, noneho bahita bemerera Uburusiya kongera kugarura indege zabo mu gihugu cyabo. Kuko n'Uburusiya igihe bwafatirwaga ibihano ndetse na Georgia yemeza gufata ibihano ku Burusiya, nabo Abarusiya bahise bafunga visa zabo ndetse babuze n'aba Georgia kongera kwinjira mu gihugu cyabo. Rero mu ejo bundi kuri Victory Day niho Umurusiya yavuze ati ariwe Vladimir Putin yavuze ati ibi byose abikuyeho ku gihugu cy'Uburusiya nibongere bidegembye ntacyo bitwaye. Aba rero nabo b'abadepite bo mu gihugu cya Georgia nabo niho bahereye bavuga bati natwe reka noneho imvumbo cyangwa ibihano twarashiriyeho iki gihugu cy'Uburusiya reka tubikureho twongere tugendane. Ibi nibyo byarakaje European Union, ariko ifite ingingo zikomeye cyane yagiye kubita iki gihugu, ndetse inagiteguza ko ibihano bagomba kubaha bizaba bifite ishingiro kubera kutubaha ibyo European Union iba yafatiye ibindi bihugu, noneho kugira ngo bayishyigikire ahubwo bagaca ruhinga nyuma bo bagagenda basa n'abadohorera ibyo bihugu biba byashiriweho ibyo bihano. Ayo namwe mu makuru nayaje yihutirwa cyane, ugomba kuyumva wewe umutaramu. Erega kano kazi turagakora nubwo mutanyurwa, ariko tuba twagerageje kubashakira icyitwa makuru ari kuvugwa ku isi yose tukayabagezaho. Uwiteka nakomeza abane nawe mutaramu, aho waba uherereye hose. Jyewe ndahari 5/5 nkomeza nkuzanira icyitwa amakuru.